Ngiye kubaririmbira indirimbo ivuga ngo mwambabariye. Reka ndirimbe. Mwambabariye abantu, mwambabariye ko nshaka amahoro ariko njyewe nkayabura. Mwambabariye abantu, mwambabariye ko nshaka umutuzo ariko njyewe nkawubura. Hari igihe nicuza icyatumye nza hano ku isi. Abanzi nahasanze bo barenze n'amagini, bakwifuriza nabi bakaguha n'ikinini, ariko ahanini bikanaterwa n'inda nini, nk'iniga ikwifatira ikakuzira ntacyo mupfuye, ikaguteza abantu kandi itazi n'aho utuye, ikaguha agaciro kangana nk'ak'amabuye. Ese bimumara iki kaba kugize nka bura? Iyo nasa kwicisha bugufi njye mba nkubita abantu, nabyo kwita kuri mugenzi waba ari mu kantu. Ese basenga iki ko mba mbabona mu makanzu, guhura n'ikibazo banakora nk'igifaru? Mwambabariye abantu, mwambabariye ko nshaka amahoro ariko njyewe nkayabura. Mwambabariye abantu, mwambabariye ko nshaka umutuzo ariko njyewe nkawubura. Iby'agahinda mfite sinzi ko nza nabikira, nkava ku nkoni nterwa n'abashinyaguzi njye nkakira. Bagabo barakaye babaye nk'ibisimba, bareba nabi babana babo ntabwo bagikina. Iby'agahinda mfite sinzi ko nza nabikira, nkava ku nkoni nterwa n'abashinyaguzi njye nkakira. Bagabo barakaye babaye nk'ibisimba, bareba nabi babana babo ntabwo bagikina. Ngo mwambabariye abantu, mwambabariye ko nshaka amahoro ariko njyewe nkayabura. Ngo mwambabariye abantu, mwambabariye ko nshaka umutuzo ariko njyewe nkawubura. Ra yari Esther.